Ariko ubundi Jaffa, mwembwe. Hafi buri kibi cyose kiri ku isi uyu munsi cyazanywe n'abantu. Uratekereza ko bishobora guhinduka? Bigomba guhinduka. Ariko ubundi Jaffa. Reba data we, wimbwira ikibazo cya mubazi ku bamotari. Mubazi noneho igihe Ubundi mubazi ikoze ibintu ubundi pe, tuba dushimire wenda RURA ishinzwe biriya bintu. Umuntu wazanye cya gitekerezo rwose. Ni byiza pe, si ikoranabuhanga si? Ikoranabuhanga turanabishima pe. Byajya gucirikana ngo 35 ngo Ibintu byo guhererekanya amafaranga mu ntoki gutya. Reka reka, biriya bintu biracika pe, ni Cyane. akantu keza. Cyane. Pe, ariko harimo imbogamizi. Ibyiza nanone ni uko aribyo bizana n'ibintu by'imbogamizi. Ibibazo. Hey. Kuba abamotari bose udafite mubazi ntabwo yemerewe gukora. Cyane. Si ibintu byiza? Ni byiza. Iriya mubazi n'ikoranabuhanga ni taci. Turanabishima cyane. Ariko ikibazo Barateza impaka cyane. Bakora uko bashoboye ababishinzwe pe. Bakuremo ikintu Cyiswe imbuga nkoranyambaga. Zirimo. Kuko umumotari ajya kumutega. Ugasanga yibereye kuri YouTube channel. Ukavuga ati batatu twagiye Nyamirambo. Twagiye nta kibazo. Rwagera imbere muri kandi twasigaye mbere. Uretse ko n'umuntu bamuhemukiye koko. Uravuga neza motari we. Ndi kureba no muturage wa Rwamagana banywa. Kuba bari interview kuri YouTube. Cyane. Ni ikibazo. Hey. Ugasanga uramuteze avuga ati reka tujyane, ati uretse gato ndahuze. Ati mbanze ndangize ino video. Ati se uri mu biki? Ati ndani kukadownload. Njye ndi kukadownloadinga, ndaza kukareba nta kibazo. Agakise mota. Ni aka kano ka video. Ni ikibazo pe. Cyane. Ugasanga aragera twa moto ari live kuri Instagram. Kuri Instagram. Ubu atari ikibazo. Ngo abafana banjye. Ngo bari bande ngo umuntu ngo ngo banze muparike gato hanze none dukomeze dutwike. Duciringe. Hey. Urumva cyabanze ko asabana n'abagenzi be pe. Ariko nanone nabikoresha mu gihe cya nyacyo. Niba umuntu atemera gutwara wa mugore afite telefone koko akayigendana hariya imbere inyuma n'izo mbuga Noneho nkoranyambaga. Koko ari kubigenda bireba imbere ye noneho. Kuko wazasanga rimwe na rimwe nk'abantu hano batega moto pe. Abenshi. Nkaca ntabwo Byarabaye. ati twagiye, agahindukira ati si we nari mbonye mu Twe kato. nari ndi kureba muri video ra. Ukibaza koko. Koko ibi bintu ni ibiki? Bagera muri feruje umumotari. Ati reka mbe nirebera amakuru. Ntihanura amasegonda 30 arimo hariya. None nawe amaze kureba aho gakeya mu akaza ncamake. kugarura ubwenge. N'ubundi ari mu bitaro. Atazi mwagezeyo gute. Cyane. Ni ikibazo pe. Rimwe na rimwe rero ibintu byiza yego biraza. Ariko nanone bikazana n'izindi mbogamizi runaka. Cyane. Rero rwose badufashe barebe ukuntu babigenza. Muri mubazi bakuremo ikintu cyitwa za YouTube. Mubaze zo ni nziza pe. Ni turanazishima. Ariko ibintu byinshi imbuga nkoranyambaga zirimo rwose ariko babigenza. Ama WhatsApp. Situzi niba byakunda pe. Biranagoye wenda. Ariko ni agatekerezo kacu bwite. Bitari ibyo, ibi rwose bigomba guhinduka. Bihinduke rwose. Bigomba guhinduka.